se stone maniga kamugi nkawe manu kabukonje muri zisa urabize ejo twe dufitanye proti none naje nje kukureba nzingo ngiye na Valinov turaza kugira ahandi none ndabona wakonje hose manu none uyu munsi turi ubigenze gute Mani reka mbabwize ukuri uzi kugira ngo nitwe Stone Mani Nari se kwita izina ni ibintu bikaze Umva uyimvugiramo reka mwereke impamvu ndi kubikubwira mani Ndetse tubwira ariko ngiye kugira ngo nitwe Stone Mani nyabwo gurahabona nyabwo guhariya Hano hepfo hano hepfo ngo uyihita hano hepfo mani uzi kugira ngo mvi wacu ngere nyabwo gogo uza amatike yari arimo Ariko nge kazi kutu hano hepfo Ntago mbeshya mani uri se ngiye ndi uyina mani Ngiye kamugiji maniga oy ariko reka nkubwire mani kugira ngo nitwe Stone Mani Urabona toilet za Nyabugogo hari ipiki ya mbere yari yange Natwe izanya akabanda twarazimaze Oya wimbeshya mani nagaruko ngo ngiye ndimo ndakubwira ngo ninge wari kapita w'abayedari None ngiye uzi toilet za Nyakabanda twacukuye uranga n'imisarani none byo ngiye Nkamwemeze kugira ngo ureko ngiye ntawanye nawe ji urumva mani ngiyewe boss yaramfasha njyana mu kazi hari urumva nyihagera ijambo rya mbere navuze byatumye ngira umuyobozi Urumva mana. Tubeshye. None se kuwe mu muganda. Ngiye nago nakubeshya mana. None se ntago mwemeye ko mbayobore ndabayoboye mana. Mana ni byagereka tutwa twakurobesheje nawe ariko ngushaka kunera kudeta mana. Maniga ikagiye ngubwiza ko isitura abavandimwe. Ariko wibaye na ngombwa. Ntago akomeza kunyobona na gutya. Eh bafa gwi. None se ndushikije. Ngiye mana nkurusha imihanda. Uzi imyaka amazi. Mana n'ubwo nayikubwira ngo yumve mene. Umusa twibwiye ntari mani nkuko mubizi nyine ninge stone sibyo ariko ji nta muntu wamenyera gubundi nyigera muri uno mugi urumva mani nago nge mbeshya mani uzabaze nabacike hari ya Nyabugogo ubu nuko nabakwiye nyine gubundi kurundi rwego niyo nabi gisambo niba VIP mani murabizi sibyo eh kandi si cyane no gusubira iwacu amara masare kare ibintu by'ibibenzi urumva mani nitwaye Mani narya bya bijumba mani inkoko ziriya nkukura wiba nizo wita nizo ziza kugeza ku ibenzi n'abatabasha kuziba men urumva ji ariko noneho tukiraho nga reka noneho oromida tubwire nawe icyari cyo kandi ntatubeshye life twabaye mu zari zikaze nge natima gushite mu gishanga urumva ngira namahirwe noneho imana yaramfashije urumva njye gukora mu ruganda kabuye rw'isukari mani simaze mwese nehimbaga za senyisa za des urumva Ariko naje guhura na babisi mani urumbyagenje mani yarambeshye mani ginote ya 2 me yangane mani nta udapfa mani ginote ya 2 guno bafashije banje ginote ya 2 niyo tugize ku gasima kaji kandi nagendaga mu gatwikiri ariko nari ani no vuse bimeze bite mani we tubyi giranzi uranzi uranzi naje kugikamyo cy'amakari yishuriye mu bonye mu bunisa gute mene ya bitindo kabisa naje ubonas mani nje naje nazi ngo boxa niki nambara gishashe ishashe murayizi Ishashe ariyo box. Zingizi bahayiramo izake. Izo bro. Imwe by'icyatsi. Ariko none ngeze Kigali mani nipandukiyo kanyo y'amakara nyine tu nibwo nahuye nyine n'umugira neza Stone abamvanye ku makarito nararagaho n'ibiponje. None riba ahantu murageze boxa nazo narinzi. Nararagaho ngaho mushamani. Cyokora tukura tanu bro. Ngiye nkunda abantu banshimira kuko nange mani navuye kure kandi nashimye benshi ji. Urumva? Ariko none reka mbere. Haba jama tuba twaganiye guhera kare. Wowe akiri bice urumva genduza na manda twirire atazajya n'utumenya ngo twashonje kandi nta na babisi yigeze natureme Salam. Ni rumu nani nyina ngo abimwe usanzwe zitu. Turi kumwe tu. Nari umusa. Ami bintu bye kumpahira. Nguha irasaba maya ngahe. Aho uranze ngiye umuntu ukubwira umuntu ukubwira amuzi. Urinde. Umva inaha bose baranze ninge kizigenza peti utazakuzana imikino hano. Nako gatuza irirwa waritse. Ndakubwiza ukuri ngo ukomeje kuvuga menshi. Batahura karamba. Wagira ngo ni ikinyoni kiba cyaritse gatuza wagira ndakubwiza ubu ngo wirirwa waritse nibwo abantu bari inyuma yuri kubareba wababonye uriya usa se butashimisha okay kujya nkubereka atari ubusa se mwa bagabo mwe muri banje nge nitwa mubi cyane cyuma cyasaguze ku ndege bibwirisha cyanyita gringo camp bigina batuzi
nituma muri tuwarite metri 10 kararo yuzuye TV dura baratuzi ndo TV ibintu bikaba narose apeli bayite ati nkunga na gasogi uke nsanga ifite indegeje uyitinda babwiresha peti ningire nzo wumva bakoze kugira ngo nimpibwire warunze se inaha baranzi nta muntu ugipfa kumenyera uko yibonesha uraza utazi ntazi niyo vuye kwanza ukaza nkanga na nisoni gusa ubu buri iki kwanza sha duhereza ibyo vuye kuduhaya ako ndanabona utari kubyo ibyo twagutumye bire bireka uzuko ngubise nizingo izingizi zaritse dutuzagira ngo nibika ariko nibiri kugwa tusoze nizere kudakubiswe na zanzingesha tejo bundi nange zigeze gushaka kunyongoza izi esatu ziranye namadaze bro twabanakubwiraje bundi umva none wongeye reka nkubwiye ukuri urumva mane kiyewe ndambiwe agasuzuma romani bakavukire hano urumva ji nkuko ngiyewe niskwibuye ji Muse mbere ketugende dupfuna bari abakarita Twabapfuna mani tugende dukura amashyira mu bantu numwe kazigira ko uri inzara mu washingira ngi Umva mukarwane nkimbwa buri mu kintu gira amategeko Ubu rero byose birimo sibye kwicana Bubu nubarichwa nyuwa kichichi.